Ndetse nyine aho nagutumye wagiyeyo iki se? Nese nyine nasize nkutumye hehe, usibye gushaka kugira ngo guhangana n'umuntu ngo wagiye he? Ntabwo se ninde wagutumye? Wagiye mu mihango uri amazi mu mihango se? Nari nagutumye mu mihango ko nari nagutumye mu migina? Nari ngira ngo wagiye mu mihango bahu. Iyo ujya mu migina se cyangwa ukajya mu mibeho, ntabwo hahari ushaka kumvumbura, ushaka kugira ngo kandi ndakwiyamye. Wabonye imihango, yego, imihango hari ukwaho no mu migina, ariko abantu mu mihango ntabwo uzi ibintu bibera ko kanze niba kwicira nibwo uzabyumva. Noneho wagiye mu mihango sabwo, nanjye kanigire mu migina cyangwa se ndi ahandi nerekera, kuko niba bahisemo kujya mu mihango, nanjye kamitema ahanjye kanjye mu migina, kanjye mu migina.